Fata amasegonda make cyane ubundi utekereze umugabane wari ufite ubwami bunini kandi bukomeye, ufite abaturage bafite imico n'indimi bigiye bitandukanye, ukora ubucuruzi bwambukiranya uturere ndetse n'imipaka, n'ubutunzi bwinshi buri mu butaka bwabo. Hanyuma mu kanya nk'ako guhumbya, abantu baturutse iyo kure ku wundi mugabane wa kure batazwi, bakaza bavuga bati ubu butaka ni ubwacu. Bakazana amato menshi, imbunda n'abasirikare, bagatangira gufata ubutaka ndetse no kugenzura imitungo y'abaturage bahasanze, ndetse kandi nk'aho ibyo bidahagije bagashyiraho n'ubutegetsi bwabo mu gihe gito cyane. Igice kinini cya Afurika cyari cyaramaze kugenzurwa n'ibihugu by'i Burayi mu gihe cy'ubukoloni. Iyi ni inkuru y'ubukoloni muri Afurika, inkuru y'ubutunzi ndetse kandi n'ububasha, ndetse kandi inkuru ivuga ku ntambara yo kurwanya ububabare ndetse n'ubwigenge muri Afurika ku munyafurika. Mu kiganiro cy'uno munsi reka tuganire ku bukoloni bwa Afurika. Nyemera dutunge mikoro zacu mu myaka yashize, twerekeze mu kinyejana cya 19 turebe ibyabaye muri Afurika, ubwo igihe Afurika yababaraga ikagirwa abacakara, nk'aho ibyo bidahagije bagatwara n'ubutunzi bwabo, kandi nyamara ntihagire na kimwe babasigira. Njye ndi kwibuka lonje nk'ibisanzwe, ino ni Kenderodox Empire. Nimba ari ubwa mbere wisanze kuri uno muyoboro mugari w'ibyegeranyo mu Rwanda, kandaho subscribe kugira ngo ujye ubona n'ibindi bigiye bitandukanye. Hano dusesengura ibisa nk'ibicanganye ku ino si ya rurema ugasobanukirwa. Ikaze. Twanzitse kandi duhereye mu mizi. Mbere y'uko ubukoloni bukwira Afurika, umugabane wari ufite ubutegetsi bwinshi kandi bukomeye. Hari ubwami twatangaho urugero nka Buganda, Rwanda, Ashanti, Kongo, Zulu na Oyo, ndetse n'ubundi butegetsi bwinshi bwari muri Afurika. Abaturage bari bafite uburyo bwabo bwo kubaho ndetse no kuyoborwa no kuyobora. Barahingaga, bagakora ubucuruzi ndetse bakarinda n'igihugu cyabo binyuze mu mucyo. Afurika ntabwo yari umugabane utagira amateka, oya, ndetse cyangwa utagira ubuyobozi, oya, ariko nanone mu kinyejana cya 19 ibi byose byaje guhinduka, batangira bundi byarahindutse cyane biteye ubwoba. Ibihugu by'i Burayi byari bimaze gutera imbere mu bijyanye n'inganda, kandi byari bikeneye ibikoresho fatizo, bikeneye amasoko mashya ndetse n'ahantu byagurira ubucuruzi bwabyo ndetse n'ububasha bwabyo. Kandi ibyo byose Afurika yari bifite. Zahabu yari zifite, amabuye y'agaciro atandukanye, ifite raba, amahembe y'inzovu, ifite ibiti bigiye bitandukanye bya ribuyu n'ibindi, ifite ndetse ubutaka ndetse n'imirimo y'abantu igiye itandukanye, ifite n'abakozi batandukanye kandi bafite imbaraga. Gusa bari bafite izo kwikorera, ntago zari zo kuba abacakara. Iki ni cy'abazungu batabashije gutandukanya. Hagati y'imyaka y'1880 ndetse na mbere y'intambara ya mbere y'isi, irushanwa ryari ririmbanyije mu bihugu by'i Burayi, bari kugerageza kwigarurira umugabane nka Afurika, umugabane bitaga umugabane w'umukara, umugabane batari bazi uko wagezweho ndetse batahaga n'agaciro abawutuyeho, kandi nyamara bagakwiye. Iki gihe cyaje kumenyekana nka Scramble for Africa, aho bari kurwanira Afurika, buri umwe wese agerageza kwigarurira hanini muri Afurika. Ubwongereza bwashakaga kwagura ububasha bwabwo kuva mu majyaruguru kugeza mu majyepfo y'uyu mugabane, naho Ubufaransa nabwo buri kugenda bwagurira ibice binini byo mu burengerazuba no hagati muri Afurika. Ubudage nabwo bwinjiraga muri iryo rushanwa n'Ububiligi, bugira uruhare rukomeye muri Kongo bari kuhakoloniza, ndetse ngira ngo no mu Rwanda barahakolonije, babyita Rwanda Burundi. Barabifatanyije ibyo bihugu, kandi nyamara bitari ibihugu bifatanye gusa, kuko bavugaga ururimi rujya gusa, ndetse kandi babona ari n'ibihugu bito byegeranye, babakolonije babita Rwanda Burundi. Bakolonije Portugal kandi icyo gihe Ababiligi ndetse n'Ubudage, bakomeza kandi kugenzura Angola na Mozambique ndetse n'ahandi henshi. Naho Butaliyani na Espagne nabyo bikagira ibice bya Afurika bigenga cyangwa se bigengwa nabyo. Bakimara kuvumbura ko Afurika ari ahantu haba ubutunzi buhebuje, kandi nyamara Abanyafurika bagaragara nk'abanyantege nkeya, mu 1884 ndetse n'1885 habaye inama izwi nka Berlin Conference, aho ibihugu by'ibihangange by'i Burayi byose byateraniye hamwe, bikicara ku meza imwe, ndetse kandi biri gushaka kugabana ibihugu bya Afurika ngo baganire ku kuntu bakwigarurira umugabane wa Afurika wose. Gusa icyari gitangaje nuko Abanyafurika ubwabo batageze bagira uruhare rungana muri iyo nama kugira ngo babashe kuba batanga uburenganzira. Nta n'umwe wari uhari, kandi nyamara umugabane bagiye kugabana ari uw'Afurika. Nk'aho kandi ibyo bidahagije, baricaye bashyira imirongo hagati ku makarita, baragena bati iki gihugu ubutaka bwacyo n'ubu, ikindi n'ubu ngubu. Ariho haje kuvuka imipaka, kandi nyamara kera Afurika twarahahiranaga n'aby'imipaka, turi umwe, baza kudutandukanya. Iyo mipaka kandi mishya rimwe na rimwe yatandukanyaga imiryango yari isanzwe ifitanye amasano, cyangwa se igashyira hamwe abantu bafite amateka agiye atandukanye.
Afurika kandi yatangiye hindurwa nabi, ihindurirwa ku ikarita n'abantu benshi batari abanyafurika batari banazi byinshi kuri yo. Ariko nanone ntiwibeshye ngo utekereze na gato yuko Afurika bayigaruriye byoroshye gutyo gusa, kuko na Rukara rwa Bishingwe wishe umuzungu yaramwivuganye. Ahantu henshi byabasabaga kurema intambara, gusa nanone ingabo z'Abanyaburayi zari zifite intwaro zihambaye kandi ziteye imbere, ariko Abanyafurika ntibari bafite intwaro zigezweho zabasha kubarwanya ngo babatsinde. Habayeho intambara nyinshi mu bice bigiye bitandukanye bya Afurika by'uno mugabane wacu. Somalia baraharwaniye, Abafaransa bararwanye muri Afurika y'Iburengerazuba, ariko birangira batsinze kubera imbunda bari bafite, bararasanaga kakahava, kandi nyamara Abanyafurika nta bushobozi cyangwa se ubumenyi bari bafite ku izo mbunda. Mu gihe kandi ubwami bwa Zulu bwari burimo burwanya Ubwongereza muri Afurika y'Epfo, na Ethiopia nayo yari iyobowe na Menelik wa kabiri itsinda intambara ya Adwa mu 1896. Icyo gihe byari bibaye ibitangaza ko yari atsinze Umutaliyani. Itali yatashye imyiza imoso, gusa nanone ntibyaje kurangiriraho, baje bagaruye intwaro zihambaye. Ibi byerekanye ko Afurika itafashwe kubera ko abaturage bayo bose bari bafite ubushake bwo kuyitanga koko, cyangwa se bari bafite intege nkeya. Bararwanye benshi banabiguyemo, hari n'abategetsi ndetse n'abaturage barwanye birangira babiguyeho. Ariko nanone imbaraga za gisirikare, amayeri ya politike n'amasezerano byagiye biha abakoloni ububasha butandukanye. Iyo tuvuga ubukoloni muri Afurika, Kongo ni bimwe mu bihugu cyangwa se ibice bya Afurika bigaragaza cyane cyangwa se biza ku mirongo y'imbere mu kugaragaza ukuntu umutungo kamere washoboraga guhinduka intandaro y'ihohoterwa rikabije. Mu gihe cya Congo Free State iyobowe na Leopold wa kabiri, raba ndetse n'amahembe y'inzovu byari bifite agaciro gakomeye. Abaturage benshi bakoreshwaga mu mirimo y'agahato y'ubucakara yo gukusanya raba, kandi bikavugwa yuko umuntu utari bwuzuza umusaruro basaba bashobora guhana uwo muntu bikomeye cyane. Mu by'ukuri ugatekereza ko uri gucukura mu butaka bwawe, ufata imitungo yawe uri kuyitanga, ariko utakuzuza n'umusaruro usabwa bakaguhana. Inkuru z'ihohoterwa ryabereye muri Kongo zaje kumenyekana ku rwego mpuzamahanga, bituma ubutegetsi bwa Leopold wa kabiri bunengwa cyane n'abatuye Afurika kubera yuko ariho hakorerwaga ihohoterwa rikomeye. Naho mu 1908 Kongo yaje kuba koloni y'Ububirigi izwi nka Belgian Congo. Ahangaha Ububirigi bwari bwaramaze kuba bwahashinga ibirindiro, mu by'ukuri birangira bashyizeho n'izina ryabo Belgian Congo. Ubukoloni ntabwo bwari ugufata ubutaka gusa, oya, ni ibice byinshi byari bya Afurika byari byarafashwe, bagafata ubukungu bwabo. Nk'aho ibyo bidahagije, ntibakoresha abakozi babo, bakanafata abo basanze bari bo bakoresha imirimo ivunanye, kandi nyamara nta n'umusaruro bari bukuremo. Hari ikindi kintu kandi gikomeye ubukoloni bwasigiye muri Afurika. Imipaka. Mbere y'ubukoloni, imibanire y'abantu ntiyari ishingiye gusa ku mirongo iri ku makarita yaciwe n'abo bakoloni. Abantu barakundanaga kandi bahahirana, bakaza bagasurana bose ntawe uhagarika uwundi, bagashakana kandi bakanagirana imibanire n'utundi turere bigiye bitandukanye bafitanye amateka ahambaye. Ariko abakoloni bashyizeho imipaka mishya. Iyo mipaka ni imwe yatandukanyije abantu bari basanzwe bafitanye amasano atandukanye, mu gihe kandi indi yashyize hamwe amatsinda menshi yari afite amateka agiye atandukanye, ugahuza abantu badafite amateka amwe mu by'ukuri bagahurira mu gihugu kimwe bitewe n'imirongo gusa baciye ubusambo bukabije, bashaka kwikubira ndetse no kugira ngo bahane gasopo ngo ntuzarebe uriya murongo hariya n'ahanjye. Ibi ntabwo bivuze ko amakimbirane yose yo muri Afurika yatewe n'ubukoloni, kuko ibibazo by'imbere mu bihugu nabyo byari bifite uruhare. Ariko nanone imipaka n'ubutegetsi byashyizweho mu gihe cy'ubukoloni byagize ingaruka ku mateka ya politike y'ibihugu byinshi inyuma y'ubwigenge. Ariko nanone hari ikintu abakoloni batabashije gushobora, ntabwo bibabashije kwigarurira burundu icyifuzo cy'Abanyafurika cyo kwigenga. Ntabwo bigeze bashyiramo Abanyafurika yuko bamaze gukolonizwa byarangiye ngo biyakire, ahubwo umunsi ku munsi bagendaga bagerageza gushaka guharanira ubwigenge. Hakavuka abitwa ba rebellions, Maji rebellion murabazi, babitaga rebellion cyangwa se abigometse kubera uko babarwanyaga bibereye mu mashyamba. Abantu kandi batangiye kwiga, biga kwandika ndetse no gutegura imiryango n'amashyaka aharanira uburenganzira bwabo. Batangiye kubaza ikibazo gikomeye bati, kuki igihugu cyacu kigomba gutegekwa n'abanyamahanga kandi duhari? Nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, ibitekerezo by'ubwigenge byakomeje gukura cyane. Muri iki gihe nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, abayobozi nka Kwame Nkrumah wari uyoboye igihugu cya Ghana, Jomo Kenyatta wari uyoboye Kenya, Julius Nyerere wari uyoboye Tanzania ndetse na Patrice Lumumba wari uyoboye Congo bagize uruhare rukomeye mu rugendo rwo gusaba ubwigenge bwa Afurika ndetse no kubuharanira.
Kera kabaye hagana mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itandatu, uno mwaka waje kuba umwaka wihariye mu mateka kuko ibihugu byinshi bya Afurika kuri uno mugabane wacu byaje kuba byabona ubwigenge, ibindi bitangira urugendo rwo kubona ubwigenge. Niyo mpamvu mu igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itandatu yaje kwitwa Year of Africa, umwaka wa Afurika, bitewe n'ibintu byawubayemo. Abanyafurika bigaranzuye umuzungu karahava. Afurika yari itangiye guhindura amabendera yayo, ikuraho amabendera y'ibindi bihugu ishyiraho amabendera yayo. Indirimbo z'igihugu zirahinduka n'abayobozi barahinduka, ariko ibibazo byinshi byasizwe n'ubukoloni ntibyashize mu ijoro rimwe gusa. Mu by'ukuri nyuma y'ino ntambara y'isi ya kabiri y'ubwigenge bwa Afurika bwari bubonetse muri politiki, ariko nanone yari ikeneye kubaka ubukungu ndetse n'inzego zayo ndetse no kwigobotora imiterere y'ubukungu yari yarashyizweho mu gihe cy'ubukoloni mu by'ukuri. Gusa nanone muri aka kanya iyo turebye uyu munsi Afurika, ikibazo cy'ubukoloni kiracyagaruka mu biganiro byinshi bya Afurika. Umugabane uracyafite ubutunzi bwinshi cyane pe, burimo na zahabu, cobalt, copper, diamond, uranium, oil ndetse n'andi mabuye y'agaciro menshi. Mu by'ukuri mbere y'uko abakoloni baza, Afurika yari ihari mu gihe kandi yari ihari inameze neza. Mu gihe cy'ubukoloni Afurika yararwanyije irwanya abakoloni pe, gusa byaje kwanga rimwe na rimwe. Nyuma y'ubukoloni Afurika yaharaniye kubaka igihugu ndetse n'ubwigenge, kandi uyu munsi ikibazo gikomeye ntabwo hari ukureba gusa ibyo abakoloni bakoze, ahubwo ni no kureba icyo Abanyafurika ubwabo bazakora cyangwa se bari gukora, ndetse n'ubutunzi bafite n'ubumenyi naho Afurika muri aka kanya imaze kugera. Mu gihe cy'ubukoloni ni ibintu byari bibabaje cyane, bitewe n'uko wabonaga abawe bari kuba abacakara ndetse abandi bakicwa ntacyo bazira. Kuko amateka kandi yatwigishije ko ubutunzi bw'igihugu bushobora kuguruka cyangwa se bukarwajyanwa n'abanyamahanga mu kanya nk'ako guhumbya. Imbaraga za gisirikare zishobora kwigarura ubutaka kandi politiki igahinduka, imipaka ikajyaho. Ariko icyatumye Afurika nanone isubirana, ikintu cyarambye kurusha byose, ni uko batigeze bibagirwa yuko bari umwe. Ntibigeze bayoberwa umwanzi wabo. Muri iki gihe abaturage bari bazi amateka yabo ndetse kandi bakanamenya agaciro k'igihugu cyabo cyababyaye, kandi bakagira ubushobozi bwo kwakira ejo hazaza h'umugabane wabo ndetse bakanahategura. Ngayo nguko rero ni n'uyu musozo nge twabanye, nitwa Kwibuka Longe, naho ino ni K&R Docs Empire. Nimba ari ubwa mbere wari wisanze kuri uno muyoboro mugari w'ibyegeranyo mu Rwanda, kandaho subscribe kugira ngo ujye ubona n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwese.